bavuga ibyo bashaka bakomanta ibyo bashaka ni nkuko nshobora kukubona nawe nkagukomanta ibyo nshaka nkuko abivuze n'umuvandimwe n'izibana zidakomana amahembe ariko ntago ari ibintu byashoboraga gutuma dushenya ikintu turimo ni ibisanzwe n'uko waba ubana n'umudamu mukagirana akabazo cyangwa inshuti yawe bisanzwe kuko na mbere yuko dukora akazi yari inshuti yanjye cyane so rero ibyo ngibyo kujya gusobanura kamwe ku kandi byaba ikibazo igihe hari nuko ntazibana zidakomana amahembe ariko sinabyo byari kwica ibyo bintu kuko nkeka yuko nibyaba bitumye mugenzi wacu agenda ntago ari icyo kibazo kuko iyo kiza kuba icyo kibazo aba yaragitangaje. Yes, murakoze. Yambaje ati ko mufite ko bigaragara ko mufite ibikorwa kuko itsinda rikomeje watumarize impungenge ko mu byimaze iminsi bivugwa ko ugiye kugenda kuri jewe rero iyo ntaza sinari gutangaza ibinyoma iyo nza kuba ndi umuntu ugenda nk'uko bivuga ntago nari gutangaza ibyo bikorwa nari kubwani hari ibikorwa dufite ariko ibyo bikorwa bizaba mu mwaka utaha ariko rero nkubwiye ibyo bikorwa ko bihari nuko hari igihe cyabyo cyo kubikora ndetse no kubikora neza bishatse kuvuga rero ko igisubizo nuko mu rugendo rwanjye ntacyo ruzabangamira bino bikorwa. Nje narabeshye nabibonye kuntu za Selemani narakangutse gutya sinzi ibyo nari ndimo mbona ngo Safi Madiba official vuga se ibi bintu ntago ari byo hari umujyama nahamagaye muri copyright muri RDB nahise ngira ubwo nava basanga umusaza ibintu byose yageza gute byabaye byose Safi Madiba so kuri jewe ni ibintu bitanshimishije kuko naka kanya Safi giye mufata nk'umuvandimwe birashoboka kuko ntago ari ubwa mbere turetse kutumvikana turumvikana uyu munsi ejo yaba niyo ndirimbo twaba turi kuyandika twaba turi muri ibi ariko akenshi ntago biba ari kutumvikana kubw'intambara runaka biba bigira ngo biza ari ibintu binonosoye bifite isuku ntabwo rero habaho kuvuga ngo nyuma yuko abantu mbasezeye nsubira inyuma ibintu duhuriyeho byose bitware ibyo ntago kuri jewe ndetse n'abandi ko bagiye batanga ibitekerezo nkeka atari igitekerezo cyiza cyamujemo niba yaragishije inama simbizi ariko kira ntabwo ari igitekerezo cyiza kuko gusezera ni bimwe ariko hari byinshi tugihuriyeho right now hari ibyo tubaza hari ibyo tumubaza ni company yishyura imisoro ni company bifite company ziba zifite imyenda company ziba zifite abo akazi zitarangije gapendinga haba hari ibintu byinshi right now nubwo tutavugana ariko nzi ko genza muhamagara nkamubwira ibi nibi tugomba kubikemura it's fine you can go your way ushobora gukora ibyo ushaka you can do whatever you want ariko nkavuga ni kemura ibikureba ibitakureba si ngombwa so Shane yaragarutse uburyo yagiye hari n'abandika ku mashusho media bati yarabakoranye kubera iki mwari mwarafunguje kuri email yiwe ntabwo ari email yiwe dufite uburyo cyangwa n'abandi banze uburyo bakora baba bafite YouTube channel then kagira management cyangwa uburyo linkinga mu rwego kugira ngo iba linked mu rwego kugira ngo yinjize amafaranga nari mfite email mfite password n'abandi dukora n'aba partners bafite izo password na Safa zifite na Niza zifite ariko ikintu ngewe impamvu nabyisaga koryo nuko email bayitwaye ufite password ugushaka gukora recovery niba recovery yaragombaga kubaho karaga koryo yarabizi ko dushobora kuyigarura ariko nkeka ko karaga koryo cyangwa se we ntabwo byo yigeze abitekereza ntumbaze uko yari yabitekereje ariko yari yatekereje ati nta mpamvu yo guheraho gutangirira zero reka mfatiraho naringeze ngende ariko siko byari kugenda
haje kuba muri asanganya yo kumubaza natwe kuvuga no ibyo ukoze ntabwo ari byo garura niba ugiye nta mpamvu ubwo ibyo duhuriye ahubwo we yakagombye kuza nyuma akarekerama ati ko imitungo iriho tuyisangiye tuyigabane gute tuyungukemo gute kurusha uko yavuga ngo wabyikubire numva ari icyo kibazo ni umukozi icyo gihe nacyo kirahari cyo kubifatira umwanya ukabitekerezaho ntabwo nibaza ko umuntu yicara afata umwanya wo kugenda yongera afate wo kugaruka n'ejo azagenda yongera agaruke ntabwo ari ajanse ugenda ukagaruka so tuzareba niba icyo gihe bikenewe hari ikidashoboka nta kintu kidashoboka keretse batakiri abantu nubona ubasha gushwana n'umuntu jya umenya ko uri umuntu nubona ikintu kigukoraho ukumva uzajya umenya ko uri umuntu igihe utazajya ubyumva jya umenya ko utakiri umuntu